mwiriweho inshuti bakundwa na benedata muri ahangaha kuri ngewe ni umugisha ukomeye cyane kuba ndi kumwe namwe muri uyu mwanya kugira ngo tugirane ubusabane kuri gahunda y'imana ndetse bityo tubashe gusobanukirwa muri iri joro ubwiru bw'amazamu ariyo bibiri tubwira ni uko bityo tubashe gusobanukirwa izamu twebwe turimo turi bazima muri iki gihe ni uko rero turahira ko tugane mu byanditswe ni uko turebe icyo bibiliya ivuga ku bijyanye n'amazamu cyangwa ibicuku ni uko bityo turahira ko tugire ubumenyi ubumenyi bw'amazamu ndetse n'intego y'imana n'intego y'imana ku mazamu n'intego y'imana igendanye n'ayo mazamu ku bantu bayo muri ruka ibice cumi na bibiri umurongo wa mirongo itatu na gatanu kugeza ku wa mirongo ine na kane yesu kirisitu aravuga ati muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake Y vosotros, sed semejantes a hombres que aguardan a que vuestro Señor regrese de las bodas. Mu mere, cuando llegue, batallere <coughs> zachebuja, le abran a huagarutira avambukue, kudirango ugaza za na komanga bamutingur ire vuba. Bienaventurados aquellos siervos a los cuales su Señor hahirwa abagaragu shebuja azaza agasanga bari maso ndababwira ukuri yuko azakenyera akabicaza akabahereza aunque venga la segunda vigilia, y aunque venga la tercera vigilia, si los hallar así, Bienaventurados son aquellos hijos. Pero sabed esto, si se supiera el padre de familia a qué hora el ladrón... yuko nyiri izu yamenyaga igihe umujura azazira yabaye maso ntiyakunze ko inzu icukurwa namwe muhore mwiteguye kuko umwana w'umuntu azaza mu gihe mudatekereza petero aramubaza ati databuja uwo mugani ni twe twenye n'ubuciriye cyangwa ni abantu bose iriho senyori umwamiyesu aramusubiza ati ninde gisonga gikiranuka cy'ubwenge shebuja azasigira abo mu rugo rwe ngo abagere rigerero igihe cyaryo hahirwa uwo mugaragu shebuja azaza agasanga abikora ndababwira ukuri yuko azamwegurira ibyo afite byose icyamuha ngo imana iheshe umugisha ubugingo bwacu n'ijambo ryayo kandi itwemerere kurisobanukirwa mushobora kwicara nyamuneka muri iri joro turabaza kugira ibibazo runaka ari byo biri busubizwe ari aribyo biri bugende bisubizwa uko turi bukomeze kugenda twumva iri somo ni ibibazo bitatu by'ingenzi ibyo bibazo ni ibi bikurikira ese ni irihe sano riri hagati y'aya mazamu n'urugendo rw'itorero Yesu ry'umwamiyesukirisitu icyo kibazo turakibonera igisubizo muri iyi konferansi cyangwa se muri aya materaniro ikibazo cya kabiri ni iki ese ni irihe zamu muri ayo mazamu izaberamo ukuza k'umwana w'umuntu icyo kibazo nacyo kirabonerwa igisubizo cyacyo muri iyi konferanse icya gatatu ni iki ese ni ikihe ni ikihe igikorwa cya gihanuzi gikomeye cyane kizasohozwa mu izamu rya kane icyo kibazo nacyo kiraza gusubizwa mu mitima yacu uko turi bukomeze kugenda twumva ijambo ry'imana muri iri joro ni iby'ingenzi cyane kumenya ubwiru bw'amazamu kubera ko Yesu yisukirisite yavuze ku bijyanye n'amazamu ni uko avuga ku kuza k'umwana w'umuntu aje muri rimwe mu mazamu kandi dukwiye kumenya ni irihezamu muri ayo ngayo kuza k'umwana w'umuntu kuzasohoreramo cyangwa se kuzasohora ubwiru bw'amazamu cyangwa se bw'ibicuku ni ubwiru ubwo ibiremwa abantu bakomeje kwifuza gusobanukirwa uhereye mu bihe byatambutse nuko bakamenya ngo ese ni muri hezamu Jeus imana izasohorezamo ugusohozwa kw'amasezerano yayo amazamu agaragara mu byanditswe kandiatatu muri ayo mazamu abarizwa mu gihe cy'ijoro nuko rimwe muri yo rikabarizwa mu gihe cyo mu ruturuturu muri kerera igihe cyose batekereza ko amazamu aba mu gihe cy'ijoro ariko turabona ko iri zamu rya kane ndetse n'amasaha rigize twatahura ko rimwe muri yo risohora mu ruturutu rukerera mu gitondo izamu rya mbere iryo dufite mu byanditswe ari ryo na ryo Kristo yavuzeho rijyanye n'igihe cyo mu ijoro ikintu cy'ingenzi icyo dukwiriye cyangwa se dukeneye gusobanukirwa ni uko buri zamu cyangwa se buri gicuku rigizwe n'amasaha atatu ibyo ni iby'ingenzi cyane kubisobanukirwa kugira ngo bityo tubashe gusobanukirwa ububwiro bwose bujyanye n'amazamu izamu rya mbere cyangwa se igicuku cya mbere ni ukuva saa tatu kugeza saa sita z'ijoro izamu rya kabiri ritangira saa sita z'ijoro rikageza saa cyenda zo mu rukerera izamu rya gatatu ritangira saa cyenda za mu gitondo rikageza saa kumi n'ebyiri za mu gitondo nuko izamu rya kane ryo rihera saa kumi n'ebyiri za mu gitondo rikageza saa tatu za mu gitondo noneho aho rero turahabona izamu rya kane ari ryo rigizwe n'amasaha atatu ya mu gitondo kuva saa kumi n'ebyiri za mu gitondo ukageza saa tatu za mu gitondo iryo ni ryo za muri rimwe rukumbi riba ku manywa andi mazamu twamaze kubona Ko, mañana, atangira saa tatuzijoro akarangira saa kum nebyiri za mugitondo nuko rero izamu rya kane niryo ry'ingenzi cyane muri ayo yose mu izamu rya kane hasohoreye ibintu bikomeye cyane bigaragara muri bibiliya nk'urugero nk'igihe ubwoko bw'abahe bwinjiraga mu nyanja itukura igihe mose yacagamo inyanja itukuramo kabiri akoresheje ijambo ry'imana ariryo ryari riri muri we ni uko azamura ingoni ahera ko avuga ijambo inyanzi ihera ko irakinguka ni uko ubwoko bw'abahe burambuka nuko hanyuma ingabo za farawo nazo zifuza gutambuka ngo zijye kwica ubwoko bw'abaheburaye noneho igihe binjiye mu nyanja itukura bayinjiyemo yumutse kubera ko mose kera yari yamaze gutandukanya inyanja itukura ariko igihe abaheburaye bari bamaze kwambuka turabona ko mose yahereko arambura ukuboko kwe afite iya ngoni mu kuboko kwe ni uko inyange itukura irongera irihuza ni uko ingabo za farawo zari ziri imbere mu nyanja itukura zahereko zirarimbuka zirahatikirira noneho mwakumva buryo ki farawo ntabwo yifuje kumvira ijwi ry'imana yabaye uwigometse ku ijwi ry'imana ndetse ayigomeka no ku muhanuzi w'imana ndetse ibihano by'imana ibyo imana yasutse mu misiri ibyo ntabwo yabonye bihagije nuko aza gushaka icya nyuma yaje kugishakira mu nyanja itukura nuko aho ngaho aragihabwa rero nk'uko mubyumva igihe cyose we yarwanyije mose ndetse yarwanyaga n'ubwoko bw'abaheburari ndetse ibyanditswe bavuga ngo uza umugisha” azahabwa umugisha uzakuvuma azavumwa nuko rero farawo yahawe umuvumo kubera ko igihe cyose yakomezaga kurwanya abaheburayo ndetse no kurwanya umuhanuzi w'imana nuko rero nk'uko mwe mwabyumva mwakumva buryo ki ubwoko bw'abaheburayo basohotse basohokanye intsinzi bava mu nyanja itukura

kandi ibyo byabaye abaheburayo atari uko barwanya nafarawe Imana yabarwaniriye irwana kubwi neza y'ubwoko bw'abaheburayo kubera ko ntabwo ari kubwi ingabo zo ku isi ndetse si no kubwi imbaraga hano ku isi ahubwo ni kubwi umwuka w'imana wigaragaza mu muhanuzi mose Nuko rero dushobora kumva buryo ki abahe babonye insinzi babonye iyo nsinzi iturutse ku mpana turabona ko na mbere y'ubwo ubwoko bw'abahe buhagarariwe n'umuntu buhagarariwe na yakobo nabwo babonye insinzi ikomeye cyane igihe yahuraga na marike w'Uwiteka turabona ubwoko bw'abaye burayo buhagarariwe aho ngaho na yakobo kubera ko bari bari mu rukirgi rwa yakobo kandi muri yakobo niho haturutse abana bose ba isiraheli turabona hariya hamwe na yakobo muri we hagaragayemo abana be bose abagombaga ndetse n'abari baramaze kuvuka noneho rero turabona mwe nk'uko mwabyumva turabona yakobo akirana na marike awiteka ni mu rukerera igihe umuseke wari utambitse mwabona ibyabaye mu bice mirongo itatu na bibiri by'itangiriro haratubwira duhereye ku murongo wa makumyabiri na kane haravuga ngo arabajyana abambutsa uwo mugezi yambutsa n'ibyo yarafite byose ya asigara wenyine haza umugabo aramukiranya abageza mu museke

aravuga ati wowe ni marayika uwo mugabo aramubwira ati nde kura kuko umuseke utambitse aramusubiza ati kura utampaye umugisha aramubaza ati witwa nde aramusubiza ati “Ndi yakobo aramubwira ati ntukitwaye Yakobo ukundi ahubwo uzitwa Isirayeli, kuko wakiranyije imana n'abantu ukanesha. Nuko rero mwe mwabona buryo ki yakobo yakiranye na marayika witeka urumva ko yakiranye na yesu christ ari mu mubiri wa teofani we imana y'ayindi ubwayo ya burahamwe na isaka na yakobo mu mubiri wayo wa teofani ariwo witwa mpayika witeka ndetse yitwaga yehova Uwiteka mu isezerano rya kera ndetse kandi aburahamwe yamwiseye rohimu igihe yamwerekaga umunsi umwe mbere yo kurimbuka kwa sodoma na gomora ndetse kandi yari yaranamwiyeretse mbere y'aho ngaho amwiyereka nka mirike isedeke ni ukwahumugisha aburahamwe amuha n'umutsima na vino nuko rero muri uru rukerera mu museke hano Yakobo, kobo w’Uwiteka, uyu mugabo wo mu kindi kirere uyu mugabo wari uri mu mubiri wa terefone wo mu ijoro rya gatandatu yiyeretse Yakobo. nuko Yakobo ntiyamwemerera ngo agende Yakobo, ni umuhanuzi afite konsiyanse ebyiri ziri hamwe noneho yashoboraga kureba mu birere byombi nuko arafata akomeza umuntu wo mu kindi kirere uwo muntu ni mpayika w'uwiteka ari we wari mu mubiri wa terefone nuko rero yaramufashe aramugundira yangakumure agende

n'abantu ukanesha yabonye insinzi yakobo aramubwira ati ndakwinginze mbwira izina ryawe aramubaza ati iki gitumye umbaze izina ryanjye amuhera amuherayo umugisha yakobo yitaho aho hantu penuel ati ndebesheje imana amaso sinapfa izuba rirasa akirenga penuweli acumbagizwa n'ikibero cye ariko ni byiza kuba umuntu yacumbagira ariko acumbagirana umugisha w'imana kuba umuntu yaba ameze neza ariko afite umugisha w'imana ibyo biruta kuba umuntu yaba ameze neza ariko afite umugisha w'imana noneho yakubo rero yagize ikibazo ku kibero cye arimo ahirimba n'ashaka umugisha w'imana abantu bamwe rero baravuga ngo ati ndamutse ngize ikibazo cyangwa se wenda akagira impanuka agisida noneho abo bantu bakaba wenda bari barimo bajya mu materaniro bagiye gushaka umugisha w'imana cyangwa se wenda barimo bagaruka bavuye mu materaniro ni uko wenda umwe akagira agisida impanuka cyangwa se ikibazo runaka noneho bamwe bakavuga ngo Ati nk'iyo ntaza kujyayo ntabwo ibi biba bimbyeho ariko ntabwo wari kuba wahawe umugisha w'imana ni byiza cyane kugira umugisha w'imana umuntu atitaye ku bibazo ibyo aribyo byose yagira arimo ashaka umugisha w'imana mwebwe nimwumve. Ku kuba bararenganyijwe batezwa akarengane muri biriya bihe byatambutse ndetse bajugunyiwe intare noneho umuntu runaka yashoboraga kuvuga ati ati iyo ntaza kuba umwizera muri kirisito ntabwo baba baranjugunye mu minwa y'intare ariko mu buryo ubwo bwo bwose umuntu aba agomba gupfa mu buryo bw'umubiri we ufatika noneho iyo abaye utarize kirisito none se byaba byaramumariye iki kubaho ku isi kuba batarajugunyiwe intare ariko akaza gupfa mu buryo runaka mu gihe runaka kirisito yaravuze ngo muri matayo ibice cumi na bitandatu umurongo wa makumyabiri na kane ugakomeza maze yesu abwirabigishwabe ati umuntu nashaka ku nkurikira yiyange yikorere umusaraba we ankurikire ibyo biratwereka ko inzira ya kirisitu ntabwo yoroshye ku bijyanye no kuba umuntu atayigiriramo ibibazo by'ubuzima binyuriye mu kwizera kirisitu inshuro nyinshi cyane ibibazo biraza kugeza ubwo ibibazo biza no mu rugo rw'umuntu ku giti cye ariko agakomeza agatwara umusaraba wa kirisitu akomeza avuga ngo kuko ushaka kurengera ubugingo bwe azabubura ariko utita ku bugingo bwe ku bwangi azabubona urumva ko ntabwo umuntu aba agomba kwivovota ngo yivovotere ibibazo afite mu gihe cyangwa se ibibazo ahura nabyo arimo ashaka umugisha w'imana noneho umuntu runaka ashobora kuvuganywa umwana wanjye cyangwa se inshuti yanjye yasohotse igiye mu materaniro noneho igihe yari igarutse arapfa ariko noneho ibyo nta kibazo gihari ahera ko akajya muri paradizo. none nk'iyo yari kuba atararimo ashaka umugisha w'imana ngo abe arimo anakorera kirisitu ni ukuntu agapfa ahera ko gahita agikuzi urumva ajya mu kirere cya gatanu mu magambo yoroheje yumvikana nuko noneho n'uruhu icyo gihe akaba yavuga ngo ati inshuti yange ati yapfuye neza ituje mu mutuzo iri mu rugo rwayo yiturije ariko nta mugisha w'imana yari afite none se n'ikibyamumariye hariya mu kirere cya gatanu ntabwo hono niho aba atuje ni uko rero ibyiza cyane ni uko uba urimo ukorera kirisitu iminsi y'ubuzima bwawe yose utitaye ku bibazo ibyo aribyo byose umuntu yagira mu buzima uwo ari we wese uzatakaza ubuzima bwe ku bwange azabubona ese nicyo abona abona ubugingo bwiteka byose icyo nicyo twe twifuza ubu bwaha ku isi nubwo agahe gato none umwe ni Icy’ingenzi ni ugukorera kirisitu iminsi yose y'ubuzima bwacu kandi umuntu byamumarira iki gutunga ibintu byose byo mu isi niyakwa ubugingo bwe nta na kimwe ibyo biba bimumariye cyangwa umuntu yatanga iki gucungura ubugingo bwe imana nta na kimwe yemera nta n'ingororano nimwe yemera cyangwa se ikiguzi runaka kubwaga kiza k'urubugingo keretse gusa igitambo cya kirisitu noneho umuntu iyo atemere icyo gitambo ngo yizere kirisitu nk'umucunguzi we nuko bityo ibyaha bye abyuhagirweho n'amaraso ya kirisitu nuko yakire umwuka we umuntu nta na kimwe noneho aba afite yahimana niba adafite igitambo cya kirisitu ngo abe yaracyakiriye mu bugingo bwe nuko amaraso ye ngo abe yaramaze gusigwa ku bugingo bwe gusa hariho hariho ikintu kimwe gusa igitambo kimwe gusa cyatanzwe ku bw'agakiza kacu ni yesu kirisitu umusaraba ikaruvari yapfuye ku bw'agakiza kacu kandi okay. imana nta kindi kintu yemera si akomeza havuga ngo kuko umwana w'umuntu azazana n'abamarayika be afite ubwiza bwa se agahera ko yitura agahera ko yitura umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze noneho rero hano dushobora kubona ko ari iby'ingenzi igihe cyose kuba umuntu arimo ashakisha umugisha w'imana igihe twasomye kiriya cyanditswe cya yakobo kivuga kuri yakobo twatekereje ko Yakobo yagundiriye afata fatamarayika w'uwiteka ariko ko nta bindi bintu yavuze ariko noneho tugiye kubaza hano umuhano uziyoseya tumubaze ibintu bimwe Yakobo yavuze mu bice cumi na bibiri bya woseya umurongo wa gatatu ugakomeza haravuga ngo ingaruse no materinete muburere kankanyaya yafashe agatsinsino kamwe nese bakiva mu nda reka tugende tumusaba gahoro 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 yafashe agatsinsino kamwe nese bakiva mu nda ya nyina amaze guhama yakiranije imana ni ukuri yakiranije marayika aramutsinda amwingingarira ibeteri niho yamubonye ariho yavuganiye natwe niwe uwiteka imana nyir’ingabo ingabo ni izina ryibutsa abantu ko ari uwiteka nuko garukira imana yawe komeza imbabazi no kutabera kandi ujye uhora utegereje imana yawe nyuma muri iki gice kimwe cya cumi na kabiri umurongo wa cyenda kugeza ku wa cumi haravuga ngo ariko n'inge uwite k'imana yawe uhereye igihe waviriye mu gihugu cya giputa nzongera gutuma uba mu mahema nko mu minsi y'ibirori byera navuganye n'abahanuzi iyo meyinite ya porofeciya por meio de los profetas e eh, aumentei la profecia. <migiliza> e por meio dos profetas usei parábolas. <migiliza> por meio dos de profetas Deus usou parábolas. E parábolas. nibi bijyanye n'amazamu cyangwa se ibicuku nabyo ni imigani igaragaza ibihe bya gihanuzi ari byo itorero ry'umwami yesu christos rizaba ririmo ryigaragarizamo uva mu gihembwe ujya mu kindi amazamu atatu ya mbere ajyanye ni cy'ibisekuru by'itorero mu gihe cy'ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga noneho izamu ryakane ryo rijyanye n'igisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka amazamu atatu ya mbere ajyanye n'igice cy'ahera nk’urusengero rwo mu mwuka rwa kirisitu izamu kane rijyanye nahera cyane ku rusengero rwo rwa kirisitu izamu rya kane rijyanye n’igisekuru kuri kiberi imfuruka amazamu atatu ya mbere abanza ajyanye n'ikinyagihumbi cya gatanu ikinyagihumbi cya gatandatu naho izamu rya kane ryo rijyanye n'ikinyagihumbi cya karindwi nuko rero amazamu hano akoreshwa ni amazamu ya gihanuzi ashushanywa naya mazamu naya mazamu basimburanwagaho muri kiriya gihe cyangwa se muri birabihe muri aya mazamu yose ingenzi cyane ni izamu rya kane mu izamu rya kane niho marike awiteka yahawe umugisha yakobo ni uko yakobo ahabwa izina rishya ni mu izamu rya kane iryo kirisitu yavuze ari ryo muri ryo imana izaha izahumugisha mureka witeka izahumugisha isirayeri cyangwa se Yakobo wo mu ijoro bwa mbere nuko hagakurikiraho na Yakobo ku isi aribwo bwoko bw'abaheburayo Yakobo wo mu ijuru Yakobo cyangwa se isi nari yo mu ijuru ni itorero Yesu ukirisitu nk'uko mwe mu byumva marike umwe w'uwiteka ari we wari uhari ijoro ryose muri aya mazamu yose arimo agenda akirana na yakobo ndetse na yakobo akirana nawe noneho igihe hageze mu murukerera mu ruturuturu igihe umuseke urashe igihe umuseke utambitse urumva mu gihe izamu rya kane ritangiye turabona ko yakobo yakira agahabwa umugisha w'imana ni uko rero turabona ko umugisha w'imana umugisha wa kirisitu mpayika w'isezerano ku itorero rye ibyo ni mwiza mu bya kane ntabwo bibera mu bisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga ahubwo ni mu gisekuru kibiri imfuruka, ari aricyo gisekuru cy'ahera cyane ubwo azaba hari mpayika ubwe w'iteka cyangwa se mpayika w'isezerano ari we wabaye no muri bya bisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga agenda yigaragaza muri buri umwe muri ba marike intumwa b’ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga ni uko rero nk'uko mwe mu byumva mwabona buryo ki habayeho intambara uva mu gisekuru ujya mu kindi barimo bahirimbanira umugisha w'imana ariko ni mu rya kane mu kwigaragaza kwa mpayika w'isezerano k'ubwigisekuru kibereko ameze imfuruka ndetse nahera cyane urusengero rwe rwo mu mwuka nibwo mpayika w'isezerano y'esukirisitu arimo yigaragaza mu mwuka wera azaha umugisha itorero rye kandi azazana impinduka impinduka twe dukeneye murabyumva mwebwe izina rishya iryo yakoba yahawe iryo rigendanye n'umugisha wose yagombaga kuzahabwa mu gihugu gishya urumva mu gihugu cyisezerano aricyo we yagombaga kwigarurira kugira ngo bityo ahabwa umurage w'umurage wo gupfura uwo yaragenewe Itorero itorero Yesu ukirisitu turabona ko muri iki gihe cy'iherezo mu gisekuru kibera ikomeza imfuruka aricyo gisekuru cy'ahera cyane nk’urusengero rwo mu mwuka rwa kirisitu ryakira umurage waryo umurage wo adamu na eva batakaje mu kugwa itororo Yesu christus rizawuhabwa kubera ko uwo murage w'imana uzagarurirwa uwo murage w'imana uzagarurirwa abana bose b'imana intore zose z'imana iyo niyo mpamvu marayika w'isezerano aje ari yesu christus mu mwuka wera ku munsi wa nyuma arimo yigaragaza mu izamu rya kane mu izamu rya kane nibwo twebwe twese tuzaba turimo twakira umugisha wa mpayika w'isezerano marayika w'ibiteka yesu kirisitu mu kwigaragaza kwe kwa nyuma ubwo ni bwo abahungu n'abakobwa bose b'imana bazaba barimo babona ibyo yakobo yabonye yakoba yaravuze ngo yabonye imana amaso ku maso imbona imbonankubone noneho n'intore zose z'imana ku munsi wa nyuma zizaba zirimo zibona yesu kirisitu yigaragaza mu mwuka wera anyuriye mu mubiri w'umuntu baza barimo babona yesu kirisitu mu maso he harabagirana nk'izuba yesu kirisitu nk'umwami w'abambi ndetse n'umutware utwara abatware baza barimo babona noneho kera batakirimo barebera mu birorirori barebera mu ndorerwamo ahubwo baza barimo bareba nkubone amaso ku maso kubera ko baza barimo babona yesu kirisitu aje mu mwuka wera mu mubiri w'umuntu uwo azaba afite mu izamu rya kane baza barimo babona yesu kirisitu amaso ku maso binyuriye mu kubona yesu kirisitu yigaragaza mu gitwikirizo cye cy'umubiri mu izamu rya kane ibyo azaba ari ukubona imana kubona yesu kirisitu nkubone ku munsi wa nyuma Yakobo yabonye malike wisezerano amaso ku maso imbone nkubone nuko ahera ko yakira umugisha w'imana nuko rero umwe nkuko mwabyumva Yakobo yifuje kumenya izina rya malike kubera ko izina ry'imana ese riba hehe riba riri muri malike iyo niyo mpamvu Yakobo yabajije malike atse izina ryawe ni irishya mpayika aramubwira ati kubera iki umbajije izina rya nge urumva ko yari azi impamvu abajijwe izina rye kubera ko iyo aramukamenya izina rya marayika noneho rero yari guhera ko akamenya izina ry'imana kubera iki kuva ibice makumyabiri na bitatu ibice makumyabiri na bitatu umurongo wa makumyabiri ugakomeza aravuga ngo dore ndetse tuma imbere yawe akurindire mu nzira aho nakwiteguriye aho nakwiteguriye mu mwitondeho mu mwumvire ntimukamugomere kuko atazaba babarira ibiciro byanyu kuko izina ryanjye riri muri we ese ni he hari izina ry'iteka ry'imana ni muri mureyka w'uwiteka noneho umwe mwakumva mpamvu ki yakobo yifuzaga kumenya iryo zina kubera ko kumenya izina rya marayika mureyka w'isezerano mureyka w'uwiteka ari we wari yamana ubwayo mu mubiri wayo wa teofani muri uwo mubiri wo mu ijoro rya gatandatu noneho yari ari guhita amenya izina ry'iteka ry'imana Mwibuke mwebwe igihe malike w'isezerano yiyerekaga ababyeyi ba samusoni bo bifuje kumenya izina rya malike nuko marayika arubwatsi kubera icyo mumbaza izina ryanjye kandi ari izina rihishe ntabwo ntabwo bemerewe kurimenyeshwa noneho mose igihe nawe yifuje kumenya izina rya marayika marayika w'uwiteka marayika aramubwiye ati ndi uwo ndiwe” kandi uzaba uti ndiho yabantumyeho nuko yahawe inyuguti esha eshanu arizo ya ha we ha ya yawahe yahawe he izo ni zo nyuguti zahawe mose azihawe na marayika awiteka noneho rero ubwoko bw'amaheburayo bwifuje kumenya izina ry'iteka ry'imana izina rya marayika w'isezerano ariko ubwoko bw'amaheburayo mwe nk'uko mwabyumva ntabwo babashije gusobanukirwa iryo zina ariko iryo zina mu gihe cy'iherezo ku munsi wa nyuma rizahishurirwa abahungu bose n'abakobwa bose b'imana imfura zose z'imana ku munsi wa nyuma mu kuza k'umwana w'umuntu nuko rero hamwe no kuza kwa yesu kirisitu mu mwuka wera Ku munsi wa nyuma arimo yigaragaza muri marike we intumwa mu izamu rya kane azaba arimo atanga umugisha aduha umugisho twebwe dukeneye kugira ngo duhindurwe twebwe abe turi bazima ni uko hanazuke abamaze kugenda bo mu bisekuru byatambutse ibyo ni mu izamu rya kane Vigilia, kandi izamu rya kane mu mvugo za gihanuzi rigendanye n'igisekuru k'ibuye rikomeza uko rero kandi mu mvugo za gihanuzi kristo yavuze ku kuza k'umwana w'umuntu nuko agereranya igihe cyo kuza k'umwana w'umuntu agihuza n'izamu rimwe muri ayo mazamu noneho turabona ko muri ayo mazamu atandukanye kirisitu yagiye ahagira abagaragu mu itorero rye ibisonga bikiranuka kandi by'amakenga byo uva mu izamu rimwe ujya mu rindi uva mu gihembwe kimwe ujya mu kindi abo bakomeje kugenda bagaburira abahungu n'abakobwa b'imana babagaburira ijambo umutsima ijambo ry'imana kubera ko ntabwo umuntu gusa atungwa n'umutsima gusa ahubwo na buri jambo ryose rituruka mu kanwa k'imana niko imana itubwira mu gutegeka kwa kabiri bice umunani umurongo wa gatatu kugeza ku wa kane ndetse no muri matayo ibice bine umurongo wa kane kandi ibyo kurya bigenewe ubugingo ni ijambo ry'imana ubutumwa bw'imana bujyanye n'igihe icyo umuntu aba ari muzima nukorero kirisito yari abaje ati ese ni ikihe gisonga gikiranuka kandi cy'amakenga uwo uzaba ari mu nzu y'imana ninde mugara gu amakenga ari we shebuja yahaye kugenzura urugo rwe ese nuruhe rwo rw'umwami nitorero rye iyo niyo nzu ni wo muryango w'umuryango w'imana uwo ni umuryango wo mu ijuru nkakurya yavuze ati naza yazamutse mu ijuru ese ijoro mwaba mubizi abahungu n'abakobwa bose b'imana abahungu n'abakobwa b'imana nabo baje baturuka mu ijoro baje baturuka mu ijoro rya karindwi nk'uko bisanga hano ku isi muri iyi mibiri ipfa noneho kugira ngo banyure mu ijoro rya gatandatu twizeye umukundwa wacu Umwami Yesu kirisitu nk'umucunguzi wacu ndetse twizera cye ku musarabigorogota nk'uko twuhagirwaho ibyaha byacu n'amaraso ya kirisitu kandi twamaze kwakira umwuka w'ibuwera ni uku rero bityo twamaze guhabwa umubiri wa teofani wo mu ijoro rya gatandatu kandi muri ubwo buryo twamaze kwakira ubugingo bw'iteka ryose twamaze kuvukira bityo mu bwami bw'imana twamaze kuvuka ubwa kabiri ndetse dufite ubugingo bw'iteka ryose ikintu kimwe gusa tubura ni umubiri ufatika w'iteka ryose wo azaduha ryari mu izamu rya kane abapfuye muri kirisitu bazazukira mu mibiri y'iteka ryose natwe abariho turi bazima tuzahindurwa ibyo ni ibyo muri iki gihe cy'iherezo ni ukuntu kirisitu yarabaje ati umugara gukiranuka ninde kandi w'amakenga ari we shebuja yahaye abo mu rugo rwe uva mu gisekujya mu kindi imana yagiye ihashyira intumwa ari we yabaga afite umwuka wa telefone wo mu ijoro rya gatandatu arimo yigaragariza mu mubiri w'umuntu muri iyo ntumwa ni iyo ntumwa yazanaga ikuye mu ijoro rya gatandatu ubutumwa bw'imana bugenewe abantu kandi ubwo butumwa akaba ari ibyo kurya bigenewe abantu bijyanye n'igihe igihe abo bantu bisanze bariho ari bazima Nuko rero ninde mugara gukiranukaho amakenga urumva igisonga gikiranuka cy'amakenga ari we uzaba uri mu rugo rw'imana urumva aho ni mu itorero Yesu ukirisitu nk'intumwa ijyanye n'izamu rya kane ijyanye n'igisekuru kibere komeza imfuruka ijyanye nahera cyane k urusengero rwo mu mwuka rwa kristo ijyanye na dispensasiyo y'ubwami ndetse kandi ijyanye no ku munsi wa nyuma uwo mugaragu ukiranuka kandi w'amakenga ninde si kubera ko kera abandi bagaragu bakiranuka b'amakenga ari bo bamarayika barindwi intumwa b'ibisekuru birindwi bamaze gutanga ibyokurya byo mu mwuka bigenewe abana b'imana mu nzu y'imana muri ariya mazamu ayo bo bari barimo ari bazima Nuko rero ku munsi wa nyuma ninde uzaba ari umugaragukiranduka w'amakenga iki gisonga gikiranuka cy'amakenga uyu muyobozi ukiranduka w'amakenga we uzaba urimo utanga ijambo ry'imana ibyo kurya byo mu mwuka abiha abahungu n'abakobwa b'imana mu nzu y'imana urumva mu itorero Yesu ukirisitu aravuga ati hahirwa uwo mugaragu shebuje azaza agasanga abikora ndababwira ukuri yuko azamwegurira ibyo afite byose ese ibyo bisobanuye iki bizasohorera muri uwo mugara gukiranuka gukiranukaho amakenga byo kirisitu avuga mu byarishije bice bitatu ariwo avuga mu byarishije bice bitatu murongo w'amakumyabiri na rimwe ati unesha nzamuha kwicarana nanjye mu ntebe yanjye y'ubwami nk'uko nanjye nanesheje bwicarana na data mu ntebe y'ubwami kuri iyo ntebe y'ubwami aho niho ayoborera noneho rero icyo gisonga gikiranuka cy'amakenga azahabwa kuyobora ibintu byose bya shebuja kugira ngo bigende bite kugira ngo ayobore ibye shebuja noneho rero twabona muri mariko ibice cumi na bitatu uko hatubwira aburana dore na buri neza ihode ombure arimoavuga kukuza kumwana w'umuntuarvuga ati32ugakomeza ariko uwo munsi cyangwa icyo gihe nta ubizi na naho baba abamarayika bo mu ijuru cyangwa umwana w'imana keretse data hano arimo aravuga nde arimo aravuga arimo aravuga kukuza k'umwana w'umuntu mujye mwirinda mube maso musenge mwirinde kubera iki mube maso kubera iki musenge kubera iki kubwo kuza k'umwana w'umuntu kugira ngo bityo tube twiteguye twiteguriye kubona no kumwakira mu gihe cy'iherezo kuko mutazi igihe ibyo bizasohoreramo ni nk'umuntu wasize urugo rwe ajya mu kindi gihugu aha abagaragu be ubutware umuntu wese ahabwa umurimo we ategeka umukumirizi kuba amaso yesu kirisitu yazamutse mu ijoro ariko iyoherereje mu itorero rye ndetse no ku itorero rye ahatuma abagaragu bakiranuka kandi bamakenga abo ni bo ba barindwi intumwa z'ibisekuru birindwi ndetse na marike w'igisekuru kibera ikomeza imfuruka kandi yabahaye ububasha ku rugo rwe ku nzu ye akomeza avuga ngo Nuko namwe mube maso kuko mutazi igihe nyir'urugo azaziramo nuko rero ati mube maso kubera iki mubere maso kuza kwe hakomeza havuga ngo niba ari nimugoroba ibyo byabaye mu gutangira itorero hariya ritangirana n'intumwa ndetse na none kandi bigendanye na cya gihembwe cy'akarengane gakomeye cyane ariko itorero ryanyuzemo hakomeza havuga ngo cyangwa mu gicuku mu gicuku turabona ko turabona ko ari igihe ari mu gihe kiza rya kabiri kubera ko irya mbere rirangira saa sita saa sita z'ijoro irya kabiri rigatangira saa sita z'ijoro urumva ko hasozwa irya mbere hagahera ko hatangira irya kabiri cyangwa mu nkoko iryo ni za mu rya gatatu cyangwa umusekirite utambitse iryo rero ni za mu rya kane noneho ntabwo yaje ntigeze aza mu rya mbere ntiyaje no mu rya kabiri ndetse no mu rya gatatu ntiyaje nuko rero ayo ngayo mu kuyakuraho noneho twamaze kumenya ko kuza k'umwana w'umuntu bigomba kuba muri izamu muri ayo ngayo ni mu izamu rya kane kubera ko ntayandi mazamu asigaye iryo ni ryo zamu ryonyine rukumbi rijyanye n'igihe cy'amanywa rigizwe n'amasaha atatu ya mbere ya mu gitondo muri iri zamu rya kane nkuko mwabibona Yakobo yahawe umugisha muri iryo zamu rya kane turabona kandi ko aribwo Yesu yagendeye hejuru y'amazi

tujye kureba uko icyo cyanditswe kitubwira ibice cumi na bine umurongo wa makumyabiri na kabiri ugakomeza uwo mwanya ahita ahata be ngo bikire mu bwato babanze hakurya amare gusezerera abantu ibyo byari nyuma yuko yari amaze gutubura amafi n'imitsima ari aribyo byariwe n'abandi bihumbi bitanu utabariyemo abana n'abagore noneho igihe bari basoje hasigaye amafi n'ibitsina byinshi cyane biruta ibyo yari yabahaye mu gutangira ibintu byose dushyize mu maboko ya kristo abiha umugisha niuko akabitubura nuko akabikoresha mu murimo we noneho igihe twebwe hanyuma dutahuye tukabona ko bya bindi twashyize mu maboko ye noneho icyo gihe tubona ko biba byamaze kuba byinshi cyane kuruta bya bindi twashyize mu maboko ye hakomeza havuga ngo amaze kubasezerera aragenda azamuka umusozi wenyine ajya gusenga bwari bugorobye ariyo wenyine ariko ubwato bugeze i muhengeri buteraganwa n'umuraba kuko umuyaga ubaturutse imbere ni uko mu nkoko aza aho bari agendesha amaguru hejuru y'inyanja ariko abigishwa bamubonye agendesha amaguru hejuru y'inyanja bahagarika imitima bati batakishwa n'ubwoba bati ni umuzima ariko uwo mwanya Yesu avugana n'abati ni ntigewe mwitinya noneho rero dushobora kubona ko yesu yagendeye hejuru y'amazi hejuru y'inyanja mu izamu rya kane muri mariko hatubwira ku bijyanye n'iryo zamu rya kane mu bice bitandatu hakatwereka muri iryo zamu rya kane ibintu byabaye hariya byose tujye kureba mu bice bitandatu umurongo wa mirongo ine n'umunani ugakomeza haravuga ngo abonye ko bananiwe kuvugama kuko umuyaga ubaturutse imbere mu nkoko aza aho bari agendesha amaguru hejuru y'inyanja asa n'ushaka kubanyuraho ariko bamubonye agendesha amaguru hejuru y'inyanja batekereza ko ari umuzimu barataka kuko bose bari bamubonye bagakuka imitima ahera ko arababwira ati arababwira ati nimuhumure nijye mwitinya mwitinya aratambuka ajya mu bwato barimo umuyaga uratuza barumirwa cyane kuko batari basobanukiwe kuko batari basobanukiwe n'ibya ya mitsima kandi imitima yabo yari ikinangiwe hano dushobora kumva ibyabaye muri iza mu rya kane kandi turabona muri iyo hantu ko naho ahagaragara agenda hejuru y'amazi mu izamu rya kane ibyo biri mu bice bitandatu umurongo wa cumi na gatanu kugeza ku wa makumyabiri na rimwe noneho ibyo mwebwe muraza kubisomera mu ngo zanyu kugira ngo muze kuba mufite ibyanditswe byinshi mu ngo zanyu aho muri bubone uburyo Yesu yagendeye hejuru y'amazi bo baratangaye batangazwa n'uko yesu ategeka imiraba ndetse n'inyanja bikamwumvira n'uko aho ngaho hari hari umuremyi w'ibyo ngibyo noneho rero yarabibwiriye nabyo biramwumvira Nuko rero dushobora kumva ko izamu rya kane ari iry'ingenzi cyane

umunsi wa nyuma ni ikinyagihumbi cya karindwi kubera ko umunsi umwe imbere y'umwami ni nk'imyaka igihumbi n'imyaka igihumbi ni nk'umunsi umwe noneho izamu rimwe cyangwa se igicuku kimwe mu mvugo iganisha ku munsi umwe imbere y'umwami nk'uko ungana n'imyaka igihumbi noneho rero amasaha atatu imbere y'umwami amasaha atatu yiza rya kane ahinduka imyaka ijana na makumyabiri n'itanu kubera ko isaha imwe imbere y'imana ku biremwa abantu ihinduka imyaka mirongo ine n'umwe n'amezi umunani noneho imyaka mirongo ine n'umwe n'amezi umunani ubikube gatatu biraguha imyaka ijana na makumyabiri n'itanu imyaka ya mbere ijana na makumyabiri n'itanu yo ku munsi wa nyuma yo ku munsi wa nyuma imyaka ibanza ijana na makumyabiri n'itanu yo ku munsi wa nyuma imbere y'imana iryo ni izamu rya kane ari ryo kirisitu atubwira igihe yavugaga ati se bizaba mu ijoro cyangwa se bizaba mu gicuku cyangwa se bizaba mu nkoko cyangwa se mu museke nimba bitarabaye mu mugoroba urumva bwije bwatangiye kwira ntibibe kandi mu gicuku ntibibe no mu nkoko urumva bwa mbere izamu rya mbere rya kabiri ndetse n'irya gatatu noneho gusa ubwo irisigaye ni iza rya kane ni mu izamu rya kane ubwo kirisitu aza agendera hejuru y'amazi ibyo ni ishusho n'urugero byo kuza kwa kirisitu kuza k'umwana w'umuntu ku munsi wa nyuma ubwo itorero rye rizaba rimukeneye cyane kurenza uko byari bimeze mbere mu bya hishure ibice icumi turamubona agendera hejuru y'amazi hejuru y'inyanja noneho mu kugendera hejuru y’inyanja nyanja ni ukugira ngo agere ku isi mu byashyuwe ibice icumi umurongo wa mbere ugakomeza aravuga ngo mbona marike wundi ukomeye amanuka ava mu ijuru, yambaye igicu umukororombya uri ku mutwe we mu maso he hasa n'izuba ibirenge bye bisa n'inkingi z'umuriro mu ntoki ze yari afite agatabo kabumbutse Nuko ashyira ikirenge cye cy'iburyo ku nyanja n'icy'ibumoso agishyira ku butaka arangurura ijwi rirenga nk'uko intare yivuga avuze iryo jwi rirenga guhinda kurindwi kw'inkuba kuvuga amajwi yako Aqui hano tuhafite kuza k'umwana w'umuntu kuza kwa kristo ku munsi wa nyuma turamubona mu maso he hasa n'izubaese niryari wobona izuba ni mu gitondogumanywa no ntabwo ari mu gihe kijoro. kuza kwe ni mwiza rya kane mu maso he haka nk'izuba ku musozi wo guhindurirwaho aho yaberetse yagaragarije muri rahererekwa arigaragarizamo kuza k'umwana w'umuntu azanye n'abamarayikabi aho hagaragara mu maso he naho hameze nk'izuba haka nk'izuba kubera iki kubera ko kuza kwe biba mu izamu rya kane mu izamu rya kane rijyanye no ku munsi wa nyuma urumva iyo ni muri ya myaka ijana na makumyabiri n'itanu ya mbere ibanza yo ku munsi wa nyuma imyaka ijana makumyabiri n'itanu ibanza y'ikinyagihumbi cya karindwi muri ako gahe icyo gihe cy'izamu rya kane nibwo kuza k'umwana w'umunzani n'abamara n’abamarayika be bigomba gusohora hano ku isi ni uko rero dushobora kumva akamaro k'ayo mazamu dushobora kumva mpamvu ki ari iby'ingenzi gusobanukirwa ubwiru bw'amazamu cyangwa se bw'ibicuku kubera ko mu izamu rya kane yesu kirisitu umwana w'umuntu ari kumwe na ba marike abe nibwo arabagirana mu maso he amurika nk'izuba noneho azaba arimo yigaragaza hano ku isi mu maso he hameze nk'izuba haka nk'izuba urumva agaragara nk'umwami w'abami ndetse n'umutwaro utwarabatwari kubera ko mu maso he haka nk'izuba bishushanya kirisitu nk'umwami w'abami ndetse n'umutwaro utwara abatwara nk'umwana w'umuntu cyangwa se umwana wa dawidi kugira ngo ahere ko yicare ku ntebe y'ubwambi ya dawidi nuko yime mu ngoma y'imyaka igihumbi ndetse n'iteka ryose hanyuma ariko kubwo kuza kwe hariho gahunda igomba gusohora nka kurya kuza kwe kwa mbere habayeho gahunda yagombaga nabwo gusohora turabona ko nyuma yo kuvuka kwe haciyeho imyaka makumyabiri n'icyenda n'igice kugira ngo atangire ubukozi bwe ni uko hanyuma kandi hacaho indi myaka itatu n'igice irenga kugira ngo asohoze umurimo w'ubucunguzi ku musarabikaruvari ni uko bityo asoza kuza kwe kwa mbere nk'umwana w'intama w'imana noneho kuza kwe kwa kabiri kuza kwa kabiri kwa kirisitu ariko kuza kwa w’isezerano ku munsi wa nyuma ni ukugira ngo asohoze umurimo we wo kwisubiza ibye yisubize abo bose yacunguje amaraso y'igiciro mu kuza kwe kwambere ni nuko hano ku isi tuzaba turiho mu izamu rya kane mu kuza k'umwana w'umuntu azanye n’abamarayika be. kabe ni uku rero ese ni igihe kibizatwara igihe kibizatwara igihe kibizatwara igihe w'umuntu ari kumwe n’abamarayika be arimo yigaragaza ku isi mbere y'uko asohoza intego yo kuza kwe mu mwuzuro wayo wose kubera ko we agendera mu bihembwe gahunda ye ifite ibihembwe bitandukanye noneho muri ibyo bihembwe byose azaba arimo asohoza intego yo kuza kwe. kandi azaba arimo asohoza bityo ubuhanuzi bwa bibiliya bujyanye n'ibihembwe bitandukanye byo kuza k'umwana w'umuntu azanye n'abamarayika be arimo arabagirana amurika mu maso he hasa n'izuba urumva ko aje nk'umwami w'abami banki n'umutwaratwari abatware umwana w'umuntu cyangwa se umwana wa dawidi nuko rero twamaze kumva akamaro k'aya mazamu ndetse hejuru ya byose akamaro k'izamu rya kane ndetse n'ubusobanuro bwaryo mu mvugo za gihanuzi mu mvugo za gihanuzi izamu rya kane ni ryo ry'ingenzi cyane kubera ko icyo ni igihembwe cya kimana kijyanye n'icyo gice cya mbere cy'ikinyagihumbi cya karindwi urumva imyaka ijana na makumyabiri n'itanu ya mbere y'ikinyagihumbi cya karindwi ubwo ukuza k'umwana w'umuntu kuzaba kurimo kwigaragaza kwihishura hagati mu itorero Yesu ry'umwamiyesukirisitu kandi arimo asohoza umurimo wo kwisubiza ibye Nuko rero ese bizatwara igihe kingana gute gahunda yose yo kuza ko umwana w'umuntu azanye n’abamarayika be ku munsi wa nyuma dutegereze noneho hanyuma tuzabona dusobanukirwe byatwaye igihe kingana gute uwo murimo wose w'umwana w'umuntu mu kuza kwe azanye n'abamarayika be ubwo azaba arimo ahamagara kandi ateranyiriza hamwe intore ze nuko bityo azaba arimo asohoza yuzuza umubiri we wibanga wabizera mu gisekuru k'ibuye rikomeza imfuruka kandi azaba arimo adutegurira uguhindurwa ndetse no kuzamurwa kuri uyu munsi wa nyuma ibyo byose biba mu izamu rya kane mwe mwumve umuzuko wa kirisitu ese wabaye mu ihe saha wabaye mu rukerera mu gitondo ku cyumweru cy'umuzuko ibyo rero byari mu izamu rya kane ryo ku cyumweru cy'umuzuko ishusho ni urugero rya kane ryo ku munsi wa nyuma ubwo abapfuye muri kirisitu bazazuka bari mu mibiri y'iteka ryose natwe abariho turi bazima tuzahera ko duhindurwe nka kurya kirisitu yazutse mu izamu rya kane ryo ku cyumweru cy'umuzuko Nuko rero igisekuru kuri kimwe imfuruka kigereranywa n'icyumweru cy'umuzuko no muri gishushanywa no muri kiriya cyumweru cy'umuzuko kubera ko igise kuri kimwe imfuruka gihinduka umunsi wa munani ari na wo kandi munsi wa mbere w'icyumweru none se nuwo munsi wa mbere w'icyumweru ni umunsi wo ku cyumweru niba turamutse dufashe du, du tukabara umunsi wo ku cyumweru tukawuhuza n'aya minsi irindwi yo mu cyumweru iba yamaze kurangira noneho rero wahinduka umunsi wa munani igisekuru cy'ubu rekomeza imfuruka si tukibaze tukakibarira hamwe n'ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga noneho gihinduka igisekuru cya munani igisekuru cy'iteka cy'itorero ry'umwami yesu krisitu kugira ngo ryinjire mu gihembwe cya kimana igihembwe cy'iteka ryose kugira ngo tubone umubiri w'iteka ryose twebwe abariho turi bazima noneho n'abapfuye muri kirisitu nabo bahabwe umubiri w'iteka ryose ariwo kirisitu bazahabwa na kirisitu mu muzuko nanone kandi igisekuru kuri kimwe reko meza imfuruka aricyo gishushanywa ku cy'umweru nanone kandi gishushanywa n'umwaka wa yubiri wo mwaka wa mirongo itanu nanone kandi gishushanywa mwaka w'umunsi mukuru wa munani hagati mu bwoko bw'abaheburari buri myaka irindwi umwaka wa karindwi wabaga ari umwaka w'ikiruhuko cy'isi isi karuhuka, wabaga ari umwaka w'umunsi mukuru nyuma hamaze kurangira imyaka mirongo ine n'icyenda ubwoko bw'abaheburayo babaga baragize imyaka y'amasabato irindwi urumva ko iyo yabaga ari imyaka irindwi y'ikiruhuko ku isi muri iyo myaka mirongo ine n'icyenda noneho bagiraga imyaka itandatu yo gukora n'umwe w'ikiruhuko ubutaka bukaruhuka nuko hanyuma nyuma y'umwaka wa mirongo ine n'icyenda ariwo umwaka w'ikiruhuko cy'isi noneho hagerwagaho umwaka wa mirongo itanu ariwo umwaka wa yubire noneho uwo mwaka wabaga ari umwaka ubwo umurage wa buri mwana wese umuhe uwo nimba hari uwo yabaga yaratakaje noneho uwa mu biganza bye atagize n'agace k'ifaranga na kamwe yishyura wabaga ari umwaka w'ubucunguzi noneho rero ubucunguzi bw'imibiri yacu bujyanye n'umwaka wa y'ubire wagizwe uwa none urumva igisekuru kuri kibere komeza aho tuzahabwa ubucunguzi bw'umubiri ariko guhindurwa k'umubiri wacu kugira ngo duhabwe umubiri w'iteka ryose twebwe abe turi bazima noneho abapfuye muri kirisitu bahabwe umubiri wabo nabo w'iteka ryose hagize umwe muri twebwe ugenda nta kibazo na kimwe gihari azakira umubiri w'iteka ryose mu buryo ubwo aribwo bwose azazuka mu izamu rya kane kuri uyu munsi wa nyuma ari mu mubiri w'iteka ryose none hazaba ari kumwe natwe bundi bushya nanone kandi umuntu akomeje kuba hari muzima ni uko abapfuye muri kirisitu bakazuka igihe tuzababona noneho tuzahera ko duhindurwe mu buryo ubwo ari bwo bwose tugiye guhabwa umubiri w'iteka ryose uwo kirisitu yadusezeranyije twebwe twese kubera ko turiho turi bazima muri iki gihembwe cya kimana cy'ubucunguzi bw'imibiri yacu ipfa kugira ngo tugire umubiri w'iteka ryose tuzahindurwa nuko bityo tuzagira umubiri w'iteka ryose ari wo murage ugenewe abahungu n'abakobwa b'imana umugisha uwo ikiremwamuntu cyatakaje imyaka ibihumbi bitandatu itambutse ariko uwo mugisha uzagarurirwa uzabagarurirwa kuri uyu munsi wa nyuma ndetse n'indi migisha yindi iyo adamu na Eva batakaje tuzayigarurirwa kuri uyu munsi wa nyuma noneho twebwe twese tuzagaragara turi mu ishusho n'imisusire bya Yesu isukirisite tuzahinduka abantu bazatungana mu mwuzuro imibiri itunganye kandi iteka ryose imyuka ya teofani y'iteka ryose itunganye ndetse n'ubugingo bwacu bw'iteka ryose kandi na butunganye noneho twese tuzacungurwa n'umukundwa wacu Yesu nk'uwamiyesisukirisitu kugira ngo tubeho mu ngoma y'imyaka igihumbi ndetse n'iteka ryose no mu iteka ryose iyo niyo mpamvu ibyanditswe bivuga ko iyi mibabaro dufite muri iki gihe muri iki gihe cya hano ku isi turiho turi bazima turi muri iyi mibiri hano ku isi iyo ntiwayigereranya n'ubwiza buzaza buzigaragaza kuri twebwe no muri twebwe hazigaragariza ubwo bwiza bugiye kuza muri uwo mubiri w'iteka ryose kandi mushya uwo tugiye guhabwa ibyo bizahabwa nde bizahabwa mwebwe mwese ndetse nange ubwanjye Nuko uko rero ni nk'umve amazamu atatu ya mbere abanza yamaze gusohora mu gihe cy'ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga asohorera no mu duce ahasohoreye ibyo bisekuru kubera ko ibyo bijyanye nijoro ahagaragaye inyenyeri ndetse bijyanye na kiriya gihembwe cy'itorero ry'umwami yesu ari aricyo cyagaragayemo inyenyeri zirindwi cyangwa se bamesaje barindwi intumwa zirindwi z'ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga itorero rigaragarira muri ibyo bisekuru nihagarariwe n'ukwezi kubera ko cyari igihe cy'ijoro ariko mu gihe cy'iherezo itorero ntabwo rizaba ryambaye ukwezi ahubwo rizaba ryambaye izuba kubera ko n'igihe cy'izamu rya kane aricyo gihe cy'amanywa iyo niyo mpamvu havuga ngo abubaha izina ryanjye izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu mababa yaryo iyo niyo mpamvu kirisitu agaragara ku musozi wo guhindurirwaho mu maso he hasa n'izuba noneho mu bya ibice icumi naho agaragara mu maso he hameze nk'izuba noneho mu bya igice cya mbere aho naho agaragara none mu maso ye hameze nk'izuba igice cya mbere mirongo cumi na gatandatu baravuga ngo mu kuboko kwe kw'iburyo yari afashe inyenyeri indwi mu kanwa ke mu kanwa ke havamo inkota ryayo inkota ni ijambo inyenyeri zirindwi ntibamaraye barindwi bise kurwirindwi

bereso kuwatiro umurongo wa kane ahavuga ngo zizabona mu maso hayo izina ryayo ryanditswe mu ruhanga rwazo aha rero dushobora kuhabona izuba mu maso he hameze nk'izuba ndetse kandi dushobora kuhabona kubona ko izina rye ariryo zina ry'izuba ryo gukiranuka izina rya kirisitu malayika w'isezerano ku munsi wa nyuma izina rye rishya ariryo zina ry'iteka ry'imana turabona ko abana b'imana bose bazaba barifite ryanditse mu ruhanga rwabo riri mu ruhanga rwabo urumva bazaba bafite ubumenyi bw'izina ry'iteka ry'imana ndetse n'izina rishya ry'umwamiyesu kirisitu intore intore z'itorero Yesu kirisitu zizaba zifite ubwo bumenyi ndetse kandi n'ibihumbi ijana na mirongo ine na bine by'abaheburayo nabo bazamubonaje mu maso he haka ngizuba nuko nabo bazagira guhishurirwa ku izina ry'iteka ry'imana ndetse n'izina rishya ry'umwami yesu christ bazagira ubumenyi bw'izina ry'umwana w'intama w'imana yesu christ aje ku munsi wa nyuma aje nk'intare yo mu muryango wa yuda umwami w'abami n'umutwaratwari abatware mu murimo we wo kwisubiza ibye noneho ibyo yifuje kumenya igihe yabazaga atse izina ryawe ni irishya noneho ibyo bizahishurirwa yakobo bizahishurirwa isiraheli yo mu ijoro bwa mbere nuko kandi rinahishurirwa na isiraheli yo ku isi ubwoko bw'abaheburari isiraheli yo mu ijoro ni itorero Yesu kisitu naho isi yo ku isi ni ubwoko bw'abaheburari ibihumbi ijana na mirongo ine na bine by'abaheburari aribo bazakira nka kuri intore zo hagati mu banyamahanga itorero ry'umwami hese christian nabo bazabyakira muri iki gihe cy'iherezo kandi bazaba barimo babona hese imbona nkubone amaso ku maso arimo yigaragaza mu mubiri w'umuntu hagati mu itorero rye kandi ibyo bizaba ari ukuza kutwaye farashiyera yo mu byarisho bice cumi n'icyenda ariyo yavuzwe nteguza yo kuza kwa kabiri kwa kirisitu avuga ku kuza kutwaye farashiyera yo mu byarisho cumi n'icyenda ni iki yavuze aho tugiye kubireba kuri paje urupapuro rw'ijana na mirongo itatu na kane mu gitabo cy'ibimenyetso intego uzayakuza kuwa kabiri kwa kirisitu iravuga iti ntwebwe ntimusobanukirwe igihe uyu mwuka wera uwo dufite azageze ubwo ahinduka umubiri ariwe uri hagati yacu mu ishusho y'umwuka wera ubwo azageze ubwo yambara umubiri agahinduka umubiri mu muntu wa yesu kirisitu noneho rero twebwe tuzahera ko tumwambika ikamba nk'umwami w'abami ndetse abatware uko ni ukuza k'umwuka wera mu mubiri w'umuntu ni uko rero ku rupapuro rwa magana abiri mirongo irindwi na karindwi rw'igitabo kibimenyetso mu kiespanyoli mu gice kimwe ubwo yari masenga aravuga mwene data branam turasaba ko umwuka wera yazi ubungubu bwe utwaye ifarashi y'ukuru y'umweru mu gihe umwuka we umwuka wa kristo winjira mu guhangana na antikristo nuko agahera kagahamagara ese ninde uhamagara be ninde uhamagara intore ni umwuka wera utwaye ifarashi yera mu byahisho bice cumi n'icyenda ku munsi wa nyuma azaba ari kumwe natwe hagati mu itorero rye yigaragaza mu mubiri w'umuntu nuko rero turabona mu byahishuwe ibice cumi n'icyenda hatubwira ku kuza kwa kirisitu ari ku ifarashi yera ndetse afite inkota ituruka mu kanwa ke kandi afite izina ritazwi n'umuntu uwo ari we wese ari ryo jambo w'imana kandi afite ku kibero cye no ku mwambaro we haranditswe handitswe iryo zina umwami wa banki ndetse n'umutwaritwarabatwari dukore ku rupapuro rwa magana abiri mirongo itanu na gatandatu mu gitabo cy'ibimenyetso intego uzakuza ku wa kabiri kwa kirisitu iravuga iti atariko igihe umwami wacu azagaragara ku isi azaza ari ku ifarashi yera nk'urubura kandi azaba ari emmanuel mu mwuzuro ijambo ry'imana ryahindutse umubiri mu mugabo mu muntu ibyo ni ukuza kutwaye farashi yera mu bya bice cumi n'icyenda ni ukuza kwamara ikawisezerano jesu christ mu mwuka wera yihishe mu mubiri w'umuntu ku munsi wa nyuma muri marike we intumwa arimo atumenyesha ibi bintu byose bigomba kubaho vuba kandi atuzanira umugisha wo mu ijoro umugisha ugenewe isi yo mu ijoro itororo ry'umwami y'isukristo ndetse n'ugenewe isi yo ku isi aribwo bwoko bw'abaheburariya nuko rero mwakumva buryo ki uwo mugisha uje uturuka mu ijoro umugisha w'imana ugenewe abahungu n'abakobwa b'imana itororo ry'umwamiyesukirisitu nuko hanyuma ukagana no ku bwoko bw'abaheburayo ibyo byose ni mu izamu rya kane izamu rya kane ari ryo rijyanye n'iki gihe aricyo twebwe turimo turiho turi bazima iki ni igihe kizamu rya kane iki ni igihe ubwo intore z'imana zizaba zirimo zibona mpayika wisezerano ari we yesu kirisitu ari mu mwuka wera arimo yigaragaza mu mubiri w'umuntu muri mpayika we intumwa bamubona imbonankubone amaso ku maso yigaragariza mu mubiri w'umuntu Nuko bityo bakakira imigisha ya yesu christ kuri uyu munsi wa nyuma mu izamu rya kane twamaze kumva ubwiru bw'amazamu cyangwa se bw'ibicu twamaze kumva isano riri hagati y'ayo mazamu n'urugendo rw'itorero ry'umwami yesu christ twamaze kandi kumva twumva ntirihesamu muri ayo mazamu iryo umwana w'umuntu azaziramo azaziramo ndetse kandi twamaze no kumva niyihe ya gihanuzi ikomeye cyane izasohora mu izamu rya kane igikorwa gikomeye cyane ni ukuza k'umwana w'umuntu azanye n’abamarayika be kuza kutwaye farashiye yo mu byashuwe ibice cumi n'icyenda uko ni ukuza kwa yesu marayika w’isezerano aje mu mwuka wera yigaragaza anyuriye muri maraike we intumwa aje mu mubiri w'umuntu muri marayika we intumwa amwigaragarizamo arimo atumenyesha ibi bintu byose bigomba kuba ndetse yesu kirisitu arimo umugisha kuri uyu munsi wa nyuma ahamagara kandi ateranyiriza hamwe intore zo zose kuri uyu munsi wa nyuma iyo niyo mpamvu iyo icyo gikorwa gikomeye cya gihanuzi ku munsi wa nyuma aricyo gikorwa cyo kuza kumwana w'umuntu agomba kuba azanye n'abambara y'ikabe mu izamu rya kane twamaze kumva ubwiru bw'amazamu buri ngewe ryari rihirwe rikomeye cyane ku bandi kumwe n'amwe muri iri joro ndimo mbaho ubuhamya bw'ubwiru bw'amazamu icyapa ngo imigisha ya jesucristo ijyanye n’iri n'irizamu rya kane ibe kuri buri umwe wese muri mwebwe ndetse ibe no kuri njye nanjye kandi vuba cyane twese duhindurwe ni uko tuzamurwe tujyanwe mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama mu ijuru ni uko hariya tuzishimira Yesu jesucristo tuzamunezererwa muri iriya fete muri biriya birori bikomeye cyane by'umwana w'intama mu izina ry'iteka Yesu ry'umwamiyesukirisitu amen kandi amen icyapa ngo imana ikomeze kubaha umugisha mwese kandi mwese mukomeze mugire ijoro ryuzuye imigisha ya Yesu yayesukirisitu marayika wisezerano umwana wa porosperite umwana w'uburumbuke n'iterambere imana ibaho umugisha kandi icyampa ngo ikabarinda mwese reka mbasigane bundi bushya na revera gihande koto kugira ngo akomeze asoze iki gice cyacu muri iri joro kandi ashimire Yesu kisitu k'ubw'imigisha ye muri iri joro